navuze ko ari umuzimu kwa Kayibanda na Mbambonye Umutwa urimo gushibukira cyangwa wazukiye cyangwa wabereye umuzimu kwa ba Rashidi na ba Victoire na ba Twagiramungu n'abandi bafite ideology nakwita ideology ya genocide. Ntabwo wakemura ikibazo ngo gikemure ku murizo wacyo. Rashidi ni umurizo w'ingengabitekerezo ya genocide. Imitwe aho iri harahari. Mu Rwanda nta kibazo dufite cyaza gukemurwa na Twagiramungu cyangwa cyaza gukemurwa na Ntaganda. Ntaganda nabanze yikemura ikibazo cy'ubuzima bwe we ku giti cye, abone ibyo arya, abone uko ibyo yambara, abone na transport wende. Ibyo ni iby'ibanze. Anarongore mperuka ataranarongora. Ndabashimiye kandi abasubije mwese mukurikiye Ukwezi TV muri mu bice by'igihugu bitandukanye. Ndavuga bari mu turere 30 tw'u Rwanda, ariko n'abari mu Rwanda rwo hakurya, ndavuga bari muri diaspora b'abanyarwanda mu bihugu bigiye bitandukanye ku migabane itandukanye, ndetse n'abumva ikinyarwanda tari abanyarwanda. Njya mbona abantu muri Kongo, mu Burundi n'abandi mu bihugu duturanye bumva ikinyarwanda bakunda ibiganiro byacu. Uyu muntu tugiye kuganira ngira ngo benshi baramuzi, ni Sadat Munyakazi. Ni rwiyemezamirimo, ni byazwiho, anazwi ko yabaye perezida wa Rayon Sports, ariko ntabwo tugiye kuganira kuri kimwe muri ibyo. Tugiye kuganira ibintu navuga ngo bireba igihugu muri rusange, bireba ubuzima bw'igihugu. Mu minsi ishize hari ikintu nakwita intambara yeruye yari hagati ya Rashidi ndetse na Sadat, ishingiye cyane cyane ku bitekerezo, aho Munyakazi Sadat yasabaga yuko inzego z'umutekano ndetse n'ubugenzacyaha zakora iyo bwabaga zigata muri yombi Rashidi kubera ibikorwa cyangwa se amagambo agenda avuga arimo gupfobya no guhakana genocide. Reka mbere na mbere ntangire nkubaza, wakiriye gute kuba Rashidi ribu yamufunze? Urakoze Theo. Reka nanashimira abaza gutega amatwi iki kiganiro. Icyambere burya ntago umuntu yakwishimira kundi yafunzwe. Ni ibintu ubu ufite cyangwa ubu ukoze wenda bibayeho nka option ya nyuma. Ariko Rashidi wita umunyepolitike yari amaze iminsi ubona yararenze imirongo abanyarwanda twihaye kugira ngo twubake iki gihugu kibe igihugu koko twifuza. Kuba rero yari amaze kurenga iyo mirongo, akigishwa, akagirwa inama, rimwe na rimwe akanabinyega kumva yuko ari nko kumuhendahenda cyangwa afite ubudahangarwa, afite icyo arusha abandi, byatumye akomeza kwangiza sosiyete nyarwanda, ayishoramo amacakubiri ashingiye ku moko, ndetse anahembera genocide, anapfobya genocide yakorewe Abatutsi. Imvugo ze zikaba zanashishikarizaga n'abanyarwanda kongera kujya muri wa mujyo wo kongera kwica cyangwa gukora genocide. Kuba rero yakuwe muri sosiyete, numvaga ari option ya nyuma, si ikintu cyanshimisha nk'umuntu, ariko mu nyungu rusange y'abanyarwanda, mu nyungu rusange y'igihugu, mu nyungu rusange z'abacitse ku icumu rya genocide yakorewe Abatutsi, twabonaga yuko nta kindi yagombaga gukorerwa uretse kumubika. Twabyishimiye rero ku ruhande rumwe kuko yakuwemo ayo macakubiri, ubwo burozi bwe n'ibyo bibi byose yashyaga mu banyarwanda, byibura biraba bihagaze, ajye kwisobanura imbere y'ubutabera. Sadat Munyakazi ni umwe mu bantu bavuga ngo bafite influence ku mbuga nkoranyambaga, ufite n'abantu benshi bamukurikira cyane cyane nko kuri Twitter. Burya abantu bakuzura stade Amahoro ebyiri bari abantu benshi cyane. Mu butumwa wanditse mbere gato yuko afungwa, hari abavuze uti kuba Rashidi yatawe muri yombi ni byiza. Ndavuga hano gato akimara gufungwa, kuba yatawe muri yombi ni byiza, ariko kuba abakoresha bakidegembye ntituragera ku ntego. Reka mbivuge mu buryo bweruye. Iki gihugu twese tuzi amateka yacyo, ntabwo turi busubiremo ko abakurambere b'intwari bitanze batizigama bagahanga iki gihugu kikavamo u Rwanda dufite uyu munsi. Tuzi amateka nanone yuko yo kugicagaguramo no gucamo abantu ibice, yo kuva mu myaka za 50 kugera kuri genocide yakorewe Abatutsi muri 1994. Tuzi uburyo urugamba rwo kubohora igihugu rwagenze, ndetse nuko
RPF yahagaritse jenoside yakorerwaga abatutsi. Rashidi rero ibyo yakoraga ubimubonemo nka Rashidi ku giti cye waba wibeshya cyane. Ni umuzi wenda ubwo nuko uvuze iyo ngiyo, ariko hari n'indi navuze yuko uyu ari umuzimu wo kwa Hanandi, navuze ko ari umuzimu wo kwa Kayibanda na Mbambonye Umutwa urimo gushibukira cyangwa wazukiye cyangwa wabereye umuzimu kwa ba Rashidi na ba Victoire na ba Twagiramungu n'abandi bafite ideology nakwita ideology ya jenoside, guhembera amacakubiri, gukangurira abantu kwica abandi no kugira gute. Kuba navuze yuko rero not yet cyangwa se ntabwo turagera ku ntego, ni ukuvuga yuko nubwo Rashid yagiye nko abwejaguraga hirya no hino, ariko serivo y'iyo ngengabitekerezo yashibukiye muri abo bantu bahari, baracyidegembya, bacyari hanze. Ari naho nibaza ngo niba ku isi yose icyaha cya jenoside aricyo cyaha ndengakamere kibaho, ndetse n'abagikoze isi yose yishyira hamwe kugira ngo ibarwanye. Twarabibonye ku bwa Hitler, ku isi yishyize hamwe irwanya Hitler kubera ko yarimo gukora jenoside yakorerwaga abayahudi. Ariko si no kubarwanya gusa, isi igomba no kurwanya abahembera, abapfobya n'abaminimiza n'abagira ibintu nk'ibyo byose kuri ya jenoside yamaze kuba. Aka kanya rero mu Rwanda abantu nk'abo ngabo twabanje kujya tubumvira hanze y'u Rwanda, kumva umuntu arihanukira arogoretse amateka ya jenoside yakorewe abatutsi, arayipfobeje, arashinyagurira abantu, ariko tukabyumva hanze y'u Rwanda. Isi yadutereranye bwa kabiri, kuko ubwa mbere yadutereranye muri jenoside, ariko inaduteranya bwa kabiri kuri abo bantu bari bafite iyo ngengabitekerezo yo kongera kubiba urwango no gushaka ko abanyarwanda barimburwa. Ariko uko abantu bagendaga batabibonamo ikibazo cyane, byaje kototera ndetse bigera naho bigera aho jenoside yabereye, jenoside yakorewe abatutsi yabereye muri iki gihugu. Dutangira kubona abo bantu batangira kubikora ku mugaragaro, batangira gusa nkaho ntacyo bikanga, bisa nkaho bafite rezo, bafite ukuri yuko bisha abantu, batangira kugira uko bazana impamvu jenoside yabayeho, kuzana impamvu yatumye abantu miliyoni irenga ipfa mu mezi 3. So nkavuga nti rero abo bantu ko bakomeza kototera, byakagombye kuba clear, twebwe nk'abanyarwanda tukabihagurukira tukabyamagana, kandi bagashyikizwa ubutabera kugeza aho umuntu ufite iyo ngengabitekerezo azajya agumana nayo, agapfana nayo, tukamushyingurana nayo, ariko atayishyize mu bantu. Niyo mpamvu rero navuze kuri ubwo butumwa mbwira abantu ko nta kirakorwa, turacyafite urugamba rwo kurwanya abo bantu bafite iyo ngengabitekerezo. Turimo kubana nabo, bariyita amazina ku social media, ukagira ngo wenda kumenya uwo ari we ni ibintu bigoranye. Barakora utunama twa rwihishwa, ndetse navuga ko hari n'abanyepolitike bari muri uwo mujyo wo gushaka kongera kuducamo ibice ndetse no kutwangiriza sosiyete. So niyo mpamvu navuze ngo urugamba ruracyakomeje, ntabwo twajya ko objectif finali yo kurwanya iyo ngengabitekerezo ya jenoside irimo kwamamazwa no mu Rwanda. Habaho washimiye RIB yuko nta kwitagize mu kwigisha no kwihanangiriza ndetse no kugira inama Rashidi. Ubishimira RIB ari kuvuga uti ibyo mwakoze ntabwo bihagije, ni mbere gato yuko Rashidi afunga. Yego. Urebye iyo process ko yagenze, kuko ni amakuru azwi, yarahamagajwe aritaba, ndetse ubwe yivugira yuko yagiriwe inama yo kwitondera ko yagwa mu cyaha cyo gupfobya no guhakana jenoside. Yego. Ibyo nujya kubivuga, reka kubivuga kuri Rashidi wenyine. Yego. Ubivuge no kuri Karasira nawe ndibuka twakoranye ikiganiro avuye kuri RIB, aravuga ati bangira inama, bambwira ibyo kwitwararika, ariko nyuma ahubwo birogera bikaza umurego kugeza bamutaye muri yombi. Yego. Icyo bintu bivugaho iki? Kuba RIB yahamagara umuntu ikamwihanangiriza, ariko nawe akabyemera ko yihanangijwe agiye no kubyitwara, ariko nyuma y'iminsi mikeya ukabirwa ikibaye kugira ngo biruse nuko byari bimeze. Hari umuco twatoye nk'abanyarwanda nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi. Hari icyo twahisemo, burya amahitamo y'igihugu aba mu ngeri nyinshi, ariko nk'abanyarwanda twahisemo yuko tugomba kugira politike iduhuza twese nk'abanyarwanda, ndetse rimwe na rimwe abakora amakosa
bakagoragozwa, bakagororwa, bakagirwa inama, bakagira gute. Ariko nshimira RIB muri iyi minsi mu rwego rwo gukumira ibyaha, prevention y'icyaha, usanga bashyira ingufu mu kugira abantu inama. Ariko ikiba kibabaje, yabo Karasira wibagiwe Idamage ko nawe yagiriwe inama, uyu Rashidi, even na wa mugore Victoire, abo bose usanga baba mu byaha, ariko RIB ikagerageza kubikumira ibagira inama. Ariko nyuma y'umunota umwe ngira inama, mpanura, ariko nigende, ariko ntibigire ikintu bitanga. Impamvu rero ibitera ni uko bari abantu basabitswe n'ingengabitekerezo ya jenoside, basabitswe n'urwango, basabitswe n'amacakubiri, basabitswe n'ikintu cy'igihu kibapfutse mu maso yabo, kibapfutse mu mibereho yabo, kitabemerera gufungura imitima yabo ngo bakire ibyabaye, kuko ibyatubayeho nk'abanyarwanda nta handi hantu ku isi byabaye, ko abantu bakorerwa jenoside mu mezi 3 abantu miliyoni n'ibihumbi magana bikaba bimaze kwicwa. Urwo rwango batojwe kuva bakiri abana rukabasabika bakabana narwo, nirwo rutuma n'ubundi inama RIB ibaha, ibagira inama, ibagorora, igira gute, nta kintu bitanga. Ni nayo mpamvu ahanura Rashidi ni mugoroba, mu gitondo agasubira muri bya bindi. Ingabire Victoire ndumva muri iyi minsi amaze kujya kuri RIB inshuro nyinshi, nawe yavuze ko yagiriwe inama. Karasira ni memushoze, Idamage ni memushoze. Nanabishimira cyane igihugu cyacu, ni umurongo mwiza wo gukumira, ni umurongo mwiza wo kugira inama, ariko nanone tugomba no kugira wa murongo w'abantu bananiranye kubakura muri sosiyete kugira ngo bakomeze kuyangiza. Hari ikintu tutavuzeho, intambara, navuze intambara wenda batarabikurikiye, wanenze ku mbuga nkoranyambaga, ndetse naho nabonye wakoze ikiganiro unenga ibikorwa bya Rashidi, umusaba kuyisubiraho, umusaba yuko yahagarika izo mvugo. Nawe itakora ikiganiro, nabonye bashyizeho na commentaire. Iriya ntambara yo cyangwa se uko guhangana wakwakiriye gute nkawe nka Sadat? Cyambere reka mvuge yuko atari n'intambara na Rashidi. Rashidi ni umuntu muto cyane, nta nataho n'umwanya wo kuba nahangana nawe, ahubwo intambara yabaye ni guhangana niyo politike y'ingengabitekerezo ya jenoside ifitwe n'abantu benshi. Mbiboneye muri image ya Rashidi, naba minimije urwo rugamba abantu bariho. Ariko kuko Rashidi muri iyi minsi ariwe wari gatumwa mu gusenya abanyarwanda, niwe napitseho cyane, niwe nakunze kugarukaho. Ibiganiro bye bipfuye, gutoneka abantu, gucurika amateka no kuyacurukura uko ashaka. Urwo ni urugamba rurerure rutari gusa kuri Rashidi, ni urugamba navuga ko kuva kuri abo buzukuru bambonye umutwe abihaye kujya bacurika amateka se bagabihindura ukundi, guca kuri ba Ingabire Victoire, guca kuri ba Twagiramungu Faustin. Abo ni abantu bose tugomba kwereka urubyiruko ukuri kw'ibyabaye, tukarurohora aho bashaka kurujyana. So Rashidi rero kari akantu gato cyane muri iyo assemble y'ibyo byose byabaga, kubera yuko ariwe wari on top, ariwe wari igikoresho cyo gukoresha. Rero Rashidi gusubizanya nawe, namusubije en general mubwira yuko bakwitegura noneho ko abanyarwanda twahagurutse, by'umwihariko ngiye mu Nyakazi Sadate, kugira ngo turwanye ibyo bitekerezo byabo by'ingengabitekerezo ya jenoside, amacakubiri n'ibindi bisa nabyo. Ntabwo rero ari urugamba navuga ko nahanganamo na Rashidi. Rashidi ni umuntu utazwi, ni umuntu umenyekanye ejo bundi uje kumenyekana kuko arimo kwibeshya abantu, ariko ikibabaje kandi twanaharaniyaga no kurimbura uwo muzi w'ingengabitekerezo yaba ya jenoside ishaka kuyobya abanyarwanda, ishaka kudukura muri ubu bwiza u Rwanda rurimo, badusubiza aho rwari ruri. Hari ibaruwa nabonye wakiza nayo ku mbuga nkoranyambaga, ugira n'icyo yivugaho. Ni ibaruwa yise ko ari ibaruwa ifunguye igenewe abanyarwanda, ngo ni umushinga w'amahoro, bakavugamo ibintu bitandukanye, uburyo u Rwanda ruyobowe nabi n'ibindi, ndetse agasaba yuko habaho gusaranganya ubutegetsi. Muri ibyo wenda sinzi, hari wenda bashobora kuba batarayibonye, muri ibyo yashyizeho n'abaminisitiri, ashyiraho guverinoma yowe na Perezida Kagame na Minisitiri w'Intebe Ngirente, ariko ageraho nko ku mwanya wa gatanu ashyiraho yuko
uwe abona akwiye kuba minisitiri w'ukuri, ubutabera n'ubworoherane. We nka Hakuzimana Abdul Rashid ashyiraho n'abandi bantu ngo ba minisitiri barimo abari muri gereza bahamijwe ibyaha nka Dr. Niyitegeka Theoneste yuko ngo yakabaye minisitiri w'ubuzima. Hanyuma ashyiramo n'abandi barimo Victoire Ingabire Umuhoza ko yagiye minisitiri w'ububanyi n'amahanga, ashyiramo abantu bandi bafunze nka minisitiri w'umutekano ko yaba Tom Byabagamba, ndetse perezida w'urukiko rw'ikirenga akaba Ntaganda Bernard, n'abandi bantu yahaye imyanya barimo Twagiramungu Faustin, barimo Nahimana Thomas, n'abandi bose bizwi ko bakatiwe n'inkiko, ba Rudasingwa Theogene n'abandi. Ibi ngibi byo nabonye bikira kuri Twitter, ariko se byo wabyakiriye gute? N'ibintu yasakaje imbere gato yuko atabwa muri yo. Icyo uko nabyakiriye ni uko njya nakira ibitekerezo byabo, njya nkunda kubivuga, ntabwo wafata shitani ngo ujye kwicarika mu ijuru, nta nubwo wafata abanyabyango bajye kuyobora iki gihugu, bajye kuyobora abanyarwanda. Ibi rero urebeye hafi wabona yuko ari ibintu yicaye ukavuga uti uyu muntu ni umusazi yiyandikiye ibintu uko abishaka, ariko ucukumbuye ukagera kure, ni ba abanyabyaha, ni za nkozi z'ibibi, ni zaki ashaka kwinosanta. Sinzi ukuntu mu kinyarwanda nabyita neza, nko kubahanaguraho ubusembwa, kubahanaguraho ibyaha, hari terme bakoresha gutagatifuza. Gutagatifuza. Ashaka gutagatifuza umuntu nka Ingabire wafungiwe ingengabitekerezo ya jenoside, yafunzwe agakatirwa n'inkiko. Ashaka gutagatifuza Twagiramungu aroha abanyarwanda mu uburozi bwe. Ashaka gutagatifuza Ntaganda, arashaka gutagatifuza nabo bose bagenzi be ba Theoneste nkeka ko nubagifunze. Arashaka kubagira bere cyangwa kubagira abatagatifu kugira ngo abanyarwanda babone yuko ba bantu barashaka amahoro, baze basangire ubutegetsi. Ntabwo ubutegetsi bwo mu Rwanda dushyiraho abategetsi kubera yuko uyahagarariye iki cyangwa uyahagarariye iki. Mu Rwanda umuntu ajya mu buyobozi kubera ko abanyarwanda bamugiriye icyizere. Reka mfate nko ku rugero rwa His Excellency nyakubahwa Paul Kagame, perezida w'iki gihugu, twamugiriye icyizere. Icyo cyizere twamugiriye nawe afata abandi afitiye icyizere kandi bafite n'ubushobozi bwo kumufasha gusohoza za nshingano abanyarwanda bamuhaye. Ntabwo rero dusangira ubutegetsi kubera yuko abicanyi, abahembera ingengabitekerezo ya jenoside, abakoze jenoside, abagize gute, yuko ngo hari umuntu wabatagatifuje ngo akumva yuko kwicarana nabo ari cyo gisubizo cy'u Rwanda. Nigize no kumva avuga yuko Wagata Kanziga yazaza ngo akifotorezanya na First Lady w'igihugu, ugafata umubyeyi nka Madame Jeannette Kagame ukajya kumwicaranika n'umuntu wateguye agashyira mu bikorwa jenoside. Ubwo butagatifu rero bashaka ntabwo ari ubwo bashobora kububona. Niba bafite ibitekerezo bya politiki baze babigaragariza abanyarwanda tubibone, bave mu macakubiri. Ariko se bazabitwereka gute? Bazatwereka iki bazakorera u Rwanda RPF na His Excellency nyakubahwa Paul Kagame batarukoreye? Ntacyo babona. Niyo mpamvu rero baca mu tuntu tw'amafefeko no kugira ngo bazane ibintu nk'ibyo ngibyo bashuke, kandi koko aba bakurikiye babashuka ni benshi, bashuka abo banyarwanda babereke yuko rwose bo bashaka amahoro, bashaka abantu bashyize hamwe. Ariko ntabwo wafata umuntu ufite urwango, ufite ingengabitekerezo ya jenoside, ushaka kurimbura abantu, ushaka guteranya abantu, ushaka ko twongera tukava kuri ndi umunyarwanda tugasubira kuri Hutu na Tutsi, ngo umuzane ngo yicarane, ngo umwicarike muri guverinoma. Ibi yakoze rero ni bwabo nanjye kubyita ubusazi, ariko mbyise ubusazi nabamuhaye n'agaciro. Sinzi ikintu navuga kiri hejuru y'ubusazi baba bafite mu mitwe yabo, ariko bunajyana na ya maraso baba baragize uruhare mu kumena. Burya by the way, nubwo ashobora kuba adashinjwa ikintu iki n'iki, ariko abafite ya ngengabitekerezo yo kumena amaraso, yo kwica no kugira gute. So biriya yakoze rero njye nabifashe nko nimbyita ubufayise ndabambi haye agaciro, nimbyita ubusazi ndabambi haye agaciro. Sinzi ikintu terime nabona nakoresha ya nyayo yo kwerekana yuko ari nko gushaka kuyobya abanyarwanda, ariko mu by'ukuri ntabwo ari ikintu cyane. Mu Rwanda nta kibazo dufite cyaza gukemurwa na Twagiramungu cyangwa cyaza gukemurwa na Ntaganda. Ntaganda nabanze yikemura ikibazo cy'ubuzima bwe we ku giti cye, abone ibyo arya, abone uko ibyo yambara, abone na transport wenda. Ibyo ni iby'ibanze. Anarongore mperuka ataranarongora.
arabone kuza kuruhira ibibazo by'abanyarwanda. Umuntu aba atararuhira ibibazo bye ku giti cye akaza kuruhira iby'abanyarwanda miliyoni 13 cyangwa 12,000. So ndavuga rero iyi miterere y'aba bantu gushaka gushuka urubyiruko, gushaka gushuka abanyarwanda ngo bace ubusamo bagere ku butegetsi nibazi ubuse ko ntari umutegetsi simbayeho, ndi muri business yanjye meze neza. Nibazi u Rwanda rufite opportunities nyinshi cyane, abantu baziprofita ahubwo batera imbere kurusha kuza kuduzanira amazuru maremare n'amagufiya n'ibitekerezo bipfuye bashyizwemo n'abakoloni by'amacakubiri n'ibindi bisa nabyo. Iyo guverinoma rero cyangwa icyo gipapuro cye yashyize ahagaragara nagifashe nk'ibintu byo kwikina cyangwa kwikinisha, agamije gushuka abashukika. Ikibazo ni uko iyo umuntu ari ikintazi abona ibintazi byinshi bimukurikira. Nk'iki kiganiro cyiza uko ushobora kubona views zibaye nkeya, ariko umuntu wagiye kubwejagura avuga ubusa ateranya abanyarwanda, ukabona ibintazi byinshi cyane byamukurikiye, byamuhaye amashyi, byamuhaye rezo n'ibindi bisa nabyo. Ariko at the end ntabwo imigambi yabo ntabwo yashoboka tewe, ntabwo yashoboka. U Rwanda rufite ahantu rumaze kugera rudashobora guterwa ubwoba n'ibitekerezo bipfuye nk'ibyo ngibyo. Nshingiye kuri icyo ngicyo waruvuze, ubonutse ibijyanye n'ikoreshwa ry'imbuga nkoranyambaga, hari abantu benshi usanga aho mu gutukana, aho mu ibyo bintu byo kugaragaza ivangura rishingiye ku moko n'iki, nubwo hari abakoresha imbuga nkoranyambaga mu bundi buryo kwiteza imbere, gutanga ibitekerezo byubaka n'iki, ubona gute ikoreshwa ry'imbuga nkoranyambaga umuntu umwe mu bazikoresha cyane? Imbuga nkoranyambaga ubundi yakagombye kuba platform idufasha kwiteza imbere nk'uko urimo kubivuga, nkatanga ibitekerezo n'undi agatanga ibitekerezo, tukabona uko tubisangira mu buryo bworoshye kandi bwihuse. Ariko ikibabaje njya ntekereza yuko rimwe na rimwe abanyafurika cyangwa n'abanyarwanda tugifite ikibazo, umuntu akoresha iyo platform abonye akayikoresha mu gusenya ibyagezweho, mu kubiba amacakubiri, mu kwangisha abantu abandi. Nkibaza ngo ni ryari umuntu azamenya yuko ikimuteza imbere, ikimufitiye akamaro ari ikimuteza imbere we ku giti cye. Iyo wateye imbere ku giti cyawe nkawe Theo, nzi neza ko iyo uteye imbere n'igihugu cyawe kiba giteye imbere. Niba ufashe kamera yawe ugakoresha imbuga nkoranyambaga ugatanga ibitekerezo ku banyarwanda bibubaka, uwo muntu turamukeneye. Ariko kubona umuntu araje ashatse gucamo abanyarwanda ibice, ashinze Rashid TV, undi ashatse gusenya u Rwanda ashinze Ishema TV, undi ashatse kugira gute agiye kuri social media, undi ashatse kugira gute agiye ku Murabyo, agiye kuki, agambiriye gusenya. Njya nibaza ngo wenda biterwa n'amateka twaciyemo, ariko n'aka kanya turacyafite urubyiruko, abana bato bavutse nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi bacyangiza cyangwa bagikora ibintu nk'ibyo ngibyo ku mbuga nkoranyambaga. Abanyarwanda, urubyiruko, tuve mu bidutanya turebe ibiduhuza, nabyo byinshi. Social media tuyikoreshe nka platform yo kuduteza imbere. Reka mvuga umuntu umwe, wenda sinjya nkunda gutanga urugero, mujya mubona nka Shadibu njya numva amakuru yuko imbuga nkoranyambaga zishobora kuba zimutunze mu buzima bwe busanzwe, abona amapublicité kubera imbuga nkoranyambaga, afite abamukurikira benshi. Umuntu nk'uwo rero ashatse, dufite n'abandi benshi nkawe baba influencer baka-influencer yaba mu Rwanda no muri Afurika no ku isi, pourquoi pas bitahagera. Numva aricyo twakwifuriza urubyiruko kurushaho uko twarwifuriza kubyuka yatukanye, kubyuka abahutu ni benshi, kubyuka abatutsi ni bake, kubyuka ngo twicaye muri iki cyumba turi abantu bane, nzi ubwoko bwawe, ubwanjye se urabuzi, ndabuzi kuko turi abanyarwanda. Ibirenze kuri ndi umunyarwanda ni ibidutanya. Ubwo bumwe bwacu nk'abanyarwanda tubukoreshe kuri social media, tubukoreshe ku buryo u Rwanda, umunyarwanda nahura n'undi mu mahanga cyangwa no mu Rwanda babanza bakabumwe, bakabona kwagura ibitekerezo no ku bandi bantu. Ariko iyo umuntu agiye gukoresha social media atukana, avuga ubusa,
ateranya abantu agira gute, mba mbona ari cya kintu nyamvuga ngo kuyobora ibihugu byacu byo muri Afurika cyane cyane ibiri munsi y'ubutayu bwa Sahara bikiri mu nzira y'amajyambere bigikennye, ni ikibazo gikomeye, aho umuntu atabasha kwambara inkweto, aho umuntu atabasha kwihaza mu biribwa, aho umuntu ajya kuri social media aho kugira ngo yibyaze umusaruro akajya gutukana. So, ni ikibazo gikomeye, ariko mvuga yuko wenda uko iminsi izagenda iza, ko government izagenda twigisha, icyo kibazo kizakemuka. Sadate Munyakazi wavuga ko abanyarwanda benshi bamuzi kubera Rayon Sport, ntabwo yababeshye. Yego. Impamvu bivuze, usanga abantu benshi baba mu bintu by'imikino by'imyidagaduro. Hari umushuti wanjye umwe w'umunyamakuru, ntabwo ari umuvuga izina, ariko akora ibijyanye n'imyidagaduro. Yego. Arambwira ati rero ngewe kubera ko sinkunda gutanga ibitekerezo mu buryo buri public ku bijyanye na politiki, ariko nta kiganiro cyawe na kimwe kinshika, ndabikurikira nkabisesengura. Akaza kanambwira ati rero hariya kanaka yavuze, hari umuntu akubwira ikintu umuntu yavuze mu kiganiro cy'isaha, yabwira akantu kavuze ku minota 48, ukumva ko yakurikiye ikiganiro, kuko kandi ari wa muntu uba akurikiye ibyo bitekerezo. Ariko umuntu akumva ko kubera ko azwi mu myidagaduro, azwi mu mikino, adashaka kugaragaza icyo anenga kibangamiye sosiyete, kuko bitamva yuko ngo yivanze mu bintu bya politiki. Icyo kivugaho iki? Icyo nkivugaho, abantu tugomba kuba mature, tukagura ibitekerezo byacu. Ntabwo igihugu kizubakirwa muri siporo gusa. By the way, politiki ibaye mbi niyo siporo ntiyabaho. Niba mu Rwanda twagiye mu macakubiri, twakina gute se? Ntibishoboka. Niyo mpamvu na jenoside hari abakinnyi, hari abahanzi baguyemo biciwe muri jenoside yakorewe Abatutsi, hari n'abayikoze by the way baba sportif. Niba n'igihugu aba sportif ari henshi, na jenoside ikaba yaritabiriwe, ni ukuvuga ko n'abayitabiriye harimo n'aba sportif. Niyo mpamvu iyo ubuzima butusha ku gihugu, bugatusha ku bumwe bw'abanyagihugu, bugatusha ku mibereho y'abanyagihugu, ntabwo wowe ukireba gusa ngo ndi umusportif, ngo reka nicecekere nzavuga yuko ubuyobozi bwa Ferwafa bukora nabi, ngo mvuge yuko ngo mashami buriya nta kigenda. Oya, nimba nabona umuntu witwaza politike ngo wita umunyepolitike, akaza gusenya ubumwe bw'abanyarwanda, akaza gusenya igihugu cy'u Rwanda, ntago kuba ndi muri siporo ibyo bivuga ko ngomba kubirebesha ijisho rimwe ngo nceceke. Oya, njye Munyakazi Sadate, identity yanjye abantu bagomba kumenya nuko ntemera ikibi uko cyaba kimeze kose, sinkemera kandi ndanacyamagana. Ntago ncyamagana rero ngo ningera kuri politike mgire barriere imbuza kugerayo. Ari ubwo umuturage mwiza, umwenegihugu mwiza, umunyamakuru mwiza, ni wa wundi ubasha kuvuga ati uyu muntu arimo guteranya abanyarwanda, reka ntange n'igitekerezo gituma sosiyete inkurikiye. Kuko ijambo Sadate yavuze cyangwa ukwezi bavuze Theo yavuze, rifite kure hashoboka rigera. Niba rigerayo rero, tanga ubwo butumwa bwo kubwira abantu ngo amacakubiri sibo, ingengabitekerezo ya jenoside tuyime umwanya. Umuntu kuvuga ngo ngo ni interahamwe ifunze yitwa gutya na gutya, ubaze bifitiye icy'abanyarwanda. Ariko ninza nkavuga ngo mu myaka 4 tuba dufite muri Kigali imihanda igerekeranye icaye mu kirere, wowe ubyumvise uraza gushakamo opportunity y'icyo uzakora muri iyo mihanda, ntizabe kuyigenderamo gusa, waba umuyede, waba umukarani, waba umurinzi wayo, waba iki, ariko ushakemo opportunity muri icyo kintu. Niba dukeneye amazi tubivuge, dukeneye umuriro tubivuge, amashuri tubivuge, ibikorwa twebwe turakorerwa, turi abanyarwanda. Ariko nanone wa muntu uza kwivangira igihugu, wa muntu uza kuvangira, nta kintu wakora udafite umutekano, udafite ubumwe bw'igihugu, udafite igihugu. Igihugu ni identite yawe. Igihugu, ubwo bumwe bwawe nibwo butuma ubasha gukora iyo siporo. Twibukiranye 9-3, 9-2, 9-4, umwana yajyaga ku ishuri utizeye ko ari bugaruke, umuntu yajyaga muri siporo atizeye ko ari bugaruke. Ariko ubu nuko covid yatuvangiye, yajyaga kubona uko nabantu saa 9 z'ijoro bari muri siporo, kwa ko dufite umutekano, kwa ko utari buhure n'umuntu ngo akwice kuko uri umutu cyangwa uri umututsi, kuko twabaye umunyarwanda. So abantu rero
ntibindeba. Ingaruka zije, mbwirire umucuti wawe umunyamakuru, iyi ingaruka zije cya kibe wanze kwamagana situgeraho twese. Niyo mpamvu tugomba kuzamagana hakiri kare tukagikumira, kugira ngo ahubwo tuzabe baba sportifu beza, tujye muri siporo twishimye tunezerewe, igitego kijyemo tuhoberane, igitego tukibure tubabare twese kimwe, ariko tutaje kubabazwa cyangwa gutandukanywa n'aya mazuru n'aya moko n'aba bya biki birimo kwigishwa n'abanyepolitike b'indandi n'ubusambo. Hashize imyaka irenga 27 Jenoside yakorewe Abatutsi bayo. Yego. Ariko ubona ibi bintu ariko biri kuba cyane, ngira ngo nko mu mwaka ngo twabigarutseho abantu 3 nibo bamaze gufungwa bazira icyaha cyo guhakana no gupfobya Jenoside binyuze kuri YouTube. Kuki biri kuba muri uyu mwaka kandi mu myaka ishize wabonaga abantu wenda bafite uburyo babitinya? Mu myaka ishize abantu batinyaga Jenoside yakorewe Abatutsi kandi tunazi ubukana bwayo. Abantu rero baje kurenga imirongo kandi bakayirenga tubarebera. Umuntu akaza akacwika amateka ati RPF niyo yakoze Jenoside, niyo yamaze abantu, undi ati habayeho double genocide. Abantu bakabitangira ari imikino, abantu babiganira ku mbuga nkoranyambaga, ukabona umuntu akubiseho nk'ikintu rwose ubona kitakagombye kuba kivugirwa mu bantu. Nkeka yuko twaregeje ariko mu kuregeza tunaregeza twarigishije abantu cyane. Nge nabaye mu nzego z'ubuyobozi zinyuranye, ntago nari umukozi uhoraho mu buyobozi, ariko iri mu nama njyanama, uyoboye inama njyanama, uyoboye amakomisiyo y'inama njyanama, ubu uri mu buyobozi. Abantu twarigishije pe, abantu bagakwa amadesante bakajya mu baturage, mu giturage, mu bantu, tukabigisha, tukababwira ububi bwa Jenoside. Tumaze kujya kuri level yo kuba ndi umunyarwanda, umva ya leta ndende, yari inzira ndende, tugera kuri handi tuvuze ati none abanyarwanda tugomba kwibanamo ko ndi umunyarwanda. Abo twari duhanganye nabo bari bafite yangenga bitekerezo mbi ya Jenoside, nabo bari bafite uko barimo kwinjira. Binjiriye rero mu cyo twita ngo liberté d'expression, ariko liberté d'expression ntabwo ivuga yuko umusaza aza gusara mu bantu, ntabwo bivuga yuko umwicanyi aza kwamamaza ubwicanyi bwe, ntabwo bivuga liberté d'expression, ntabwo ivuga yuko umuntu aza kwamamaza ngo abantu bongere bamarane. Nkeka yuko rero iyo liberté d'expression nibi bya social media byadutse, abantu bahise babikoresha nabi, bavumbura bwa buvumvu bwabo na bwa burozi bwabo bari bafite, babumenera kuri za social media. Ariko utaranirwa agaramye burya ngo akeka ko ijuru riri hano hafi. Naho kuri social media batangiye babikora mu mahanga, ariko usigaye ubona ko na hano hari abatinyutse bagatangira guhakana Jenoside. Ariko nkavuga ngo niba Jenoside yakorewe Abayahudi, isi yose yarishyize hamwe ikayirwanya, ikanarwanya umuntu wese, ku buryo nta muntu watinyuka kwita umunazi ku isi. Ugenda ukora declaration ngo ngende umunazi cyangwa nshyigikira ibikorwa by'abanazi cyangwa ngo upfobye iyo Jenoside. Kuki bigera kuri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda uko isi ntishyira hamwe ngo irwanye icyo kintu? Ariko noneho icyo dufitiye ububasha nk'abanyarwanda ni ukurwanya iyo ngengabitekerezo, kurwanya urwo rwango, kurwanya ko gupfobya bikorerwa hano mu Rwanda. Hano mu Rwanda aho tubifitiye ububasha n'ubushobozi. Nkanavuga ngo rero twakagombye gutangiza campaign ivuga ngo iyi ngengabitekerezo ya Jenoside, aba bantu bashaka kudusubiza mu macakubiri, tolerance ibe zero. Niba hari n'ikiri munsi ya zero, bajye munsi aho ngaho, ku buryo tubyamagana tukanabihagarika. Abantu ntibaze kwitiranya liberté d'expression n'icyo twakwita kwamamaza amacakubiri no kwamamaza urwango no kwamamaza Jenoside no kwipfobya no gukora ibintu nk'ibyo byose. So abantu rero barimo kugaragara cyane kubera social media itangiye kuza, ariko nanababwira yuko cyo ni icyaha. Nkeka yuko nanasaba leta y'u Rwanda mu bushishozi igira, mu byiziho ridukorera, kugihagurukira tukagishyira muri priorite yuko abantu kwitwaza social media ngo human rights ngo izasakuza ngo kuko abantu babujije abandi gushyira abantu mu burozi, izasakuze kuko urusaku rwayo rwaba rwiza kurusha bwa burozi bugeze mu bantu bakongera bakamarana.
ntabwo amunisiti igenga u Rwanda, n'akababaro tugirayo ntabwo ikamenya. Ejo umwana wanjye nagenda agahura n'umugizi wa nabi, ejo wowe nugenda umuntu akagusagarira kuziza yuko uri igikara, undi ejo akicwa azira iki. Abo bose bazasakuza ngo abantu barimo gupfa, ariko twebwe nk'abanyarwanda tuzi nitwe byageraho. Niyo mpamvu rero ntekereza yuko abantu gutinya gukora ku kintu cyitwa liberté d'expression, ngo abantu batabona yuko twabujije abantu kuvuga. Iyo umuntu avuga ubusa se kuki utamubuza kuvuga? Niba umuntu avuga uburozi se kuki utamubuza kuzana ubwo burozi bwe? So nkavuga rero nteka yuko aricyo cyabiteye, ariko ibuye iyo ryagaragaye burya ntabwo riba rikisha isuka. Aba nabo barimo guca ku social media ntitwayifunga, kuko hari byiza nk'uko babivuze ikorerwaho, ariko ababi bariho dushobora bo kubahagarika kandi bigakunda, n'ibitekerezo byabo bipfuye bigakunda. Igihe Idamange yafungwaga twakoranye ikiganiro na Karasiro, yego, asobanura ko hari abantu bajya bamushuka baba hanze bamushukisha amafaranga, ko abona ari nabo bashutse Idamange agatabwa muri yombi. Avuga ati nanjye ndi kwitwararika bagushuka kujya kubera ko yufunzwe nibwo babona ibyo bavuga ku gihugu, bagaragaza ko nta bwisanzure ntacyo. Nawe ubwe yarabivugaga mbere yuko biba. Nyuma afunzwe abantu baravuze bati dore n'ibyo bindi Karasira yavugaga, umuheto uwo Kimwambi bitari bujyane. Kuri Rashid naho nabonye abantu bari kuvuga bati abajyanaga bamubwira uri intwari, komeza uvuge, komeza ubarwanye, ubu ngubu ntabwo bagiye gusigara bamurerera abana. Icyo kintu urakivuga iki cyo kuvuga ngo umuheto uwo Kimwambi bitari bujyane? Icyo ndi buvugeho banabyumve neza, barimo nawe cyo nakubwiye ngo Rashid, guhangana na Rashid ndaba mpanganye n'akantu gato, ndahangana n'ibyo bigarasha akorera, bimwohereza ayo mafaranga bimushukisha utwo dufaranga. Aka kanya rero umuheto, umwambi ugomba kujyana n'umuheto. Nimba ivuga gutyo, we nk'umunyarwanda uzi uko umuheto uteye n'umwambi uko uteye, urumva bitari bushoboke. Ariko nk'abanyarwanda icyo twashaka twagishobora. Umwambi uraza kujyana n'umuheto. Nawe nakubwiye ngo ntabwo turakugera kuri final destination. Final destination ntabwo ari ukujyana Rashid muri gereza. Igomba kuba abacurabwenge b'ibyo bigarasha aho bari hose ku isi bamenye ko umwambi uza kujyana n'umuheto. Ibyo ubwo burozi bazana mu Rwanda turabubasubiza. Abo bakoresha ntabwo ari bo bagenda bonyine, bagomba kujyana n'iyo mitwe yabo. Ntabwo wakemura ikibazo ngo gikemure ku murizo wacyo. Rashid ni umurizo w'ingengabitekerezo ya jenoside. Imitwe aho iri harahari. Ibyo Ingabire yirirwamo abantu barabizi, barabibona, ntabwo turi abana. Ibyo Twagiramungu abamo, ibyo Rusesabagina yabagamo, iyo niyo mitwe. N'abandi ngo bayijambo, niba ari ijabo, niba ari iki, birirwa basakuza bo kwambonye umutwa. N'aba bashyigikiye noneho au niveau international, abo bategetse bajya kubona ngo banditse amabaruwa nabayehe, turababwira ngo message iroroshye, umwambi uzajyana n'umuheto. Ntabwo tuzongera gukunda yuko dukemura ikibazo ku murizo wacyo, tugomba kugikemura kivuye ku mutwe wacyo. Ntabwo dushobora kwemera yuko, ntabwo bucura bwanjye nakwemera ko aza gutesekera mu Rwanda rwatobanzwe n'abantu birirwa boza abakecuru hari i Burayi. Ntabwo twakwemera yuko u Rwanda rwakongera umuvandimwe Theo nanjye tuhure turimo gutemana kubera twashutswe ngo n'abantu bari i Burayi. Nicyo kintu cyo gora twashutswe. Nabonye wa undi nitwa Ndayarya n'icyuma avuga ngo we nanye ngo si bamwe, ngo ejo azatubwira ngo yashutswe. Icyo kintu cyo gushukwa nacyo abantu nyarwanda tugomba kugishyira ku ruhande. Kandi iki kintu cyateye kera umuntu yaguteraga icumu wari kwepa akakubwira ko mwikiniraga, ariko iyo ryagufataga rikakwica yarishimaga. Ibi bintu byo guharira abantu bavuga ngo twarashutswe twagize gute, nta muntu ushuka umuntu w'umugabo. Ibi bintu barimo bagomba kubibazwa bakaba accountable, bakabibazwa, bakasport ibyo bakuyemo. Mon cher ami rero Theo, rwose message yanjye iroroshye, umwambi baraza kujyana n'umuheto. Niba u Rwanda twararubohoye tukirukankana interahamwe muri Kongo zashaka kugaruka kuturimbura,
igihugu kikaba cyubatse kirimo gukora ibitangaza isi yose iza kurebereraho, ntabwo bene buzukuru bo kwambonye umutwe n'umutwe wabo twagira mu nkunda ba Victoire bashobora kuza kubitoba ngo bikunde. Tuzahagurukira rimwe tuvuge ngo ikibi ni oya, kandi ikibi tugomba kucyita ikibi, tukanacyamagana tushinze ngo ndi muri siporo ngo ndi iki. Oya, iyo bigeze ku bumwe bw'abanyarwanda, ku gihugu, ku mutekano, ibyo byo aho waba uri hose, niyo n'abandi muri business bikaba ngombwa yuko banyambika umwambaro wa gisirikare nawe wambara, ariko nkajya gutabara igihugu cyanjye. Ariko ntibyanagera aho ngaho, Sadati ntibyangeze aho ngaho, kuko kirarinzwe ku buryo bo batazi. Reka mbabwire rero, abo bantu bazakubitwa n'ibigaragara n'ibitagaragara, kuko iki gihugu kirinzwe n'ibyo babona n'ibyo batabona. Kandi ndabibabwira gutya ntibabyumve ibyo ari byo. Iki gihugu kirarinzwe n'abo tubona n'abo tutabona, kirinzwe n'ibikoresho byo tubona n'ibyo tutabona. Gifite structure, gifite systeme izamara ibinyabihumbi. Ibintu byo kwirwa ngo turaje tubarokore, turaje tubarengera, turaje ibyo babivuze kuva Byumba, mu misozi ya Byumba kugera Nyacyonga, kugera Gikongoro, kugera Tingitingi, bashuka abanyarwanda ngo baraje ariko imyaka 27 bari he ngo babikore. No, ubu twaribohoye, abanyarwanda turagenda, u Rwanda n'amahoro, turagenda ijoro n'amanywa. Aka kanya tubaza tukaganira, Theo rwose uri inshuti yanjye tumanye igihe kinini, ariko sinzi ubwoko bwawe. Icyo nzi nuko umunyarwanda, uko niko kwibohora dukeneye. Nabajije umunyamakuru, n'ubu wambwira bari muri guverinoma b'abahutu n'abatutsi, ubu wabambwira wowe wabamenya. Ubu wambwira ngo mu mudugudu aho utuye uzi umuhutu n'umututsi. Icyo nzi hatuye umunyarwanda n'abagenda u Rwanda. To profit ayo mahoro, du profit icyo cyiza, dutera imbere, abantu bave muri uyu mwanda. N'umwanda ariko igihe kirageze yuko abantu noneho bababwiza ukuri yuko ibyo batashoboye barwana RPF ifite ingabo ibihumbi bitarenga 7, ntabwo bazabishobora. RPF ifite igihugu cyuzuyemo miliyoni 13 z'abanyarwanda kandi bashyize hamwe. Nuko abantu banabikabiriza, tuba n'utuntu duke kuri social media, tujyaho tukarayikinga, like zikaba nka 30 cyangwa 40, bakumva ko bafashe igihugu nka bya bindi bahoreje abantu Kinigi ngo ntibajye gufata igihugu babasize imiti ngo nabo uzabafata. Ari n'igihe rwose mbagirira impuhwe, ari igihe mbona ntari barasaza, ugafata Sankara na Rusesabagina komandira urugamba rwa Nyabimata yibereye Etats-Unis na Belgique, agafata Sankara wibereye hirya no hino uri mwiraha ngo ayobora urugamba. Uko rero batsinzwe, nimvuga batsinzwe, ntagiye umunyarwanda yumva aho ngaho, wiki ntazi bari we yumva aho ngaho. Uko abanyarwanda twatsinze izo ngamba, urwo rugamba n'izindi zose zabayeho, nacyo kizatumirwa kuri social media rutatunanira. So reka ngushimire cyane, ngira ngo ni ubutumwa bukomeye bwa Sadate Munyakazi ku ngeri zitandukanye z'abanyarwanda bari mu Rwanda ndetse n'abari hanze, abakuru n'abatoya, urubyiruko n'abasheshe akanguhe. Reka ngushimire by'umwihariko kuba waduhaye umwanya. Ndabizi ko inshingano ufite ziba ari nyinshi, kubona umwanya biba bigoye, ariko kwemera kwiguma kugira ngo duhe umwanya noneho unadusangize ibyo bitekerezo. Reka mbigushimire, nshimire kandi buri wese afashe umwanya gukurikira iki kiganiro. Nizera yuko hari icyo kiri bumare, hari ubutumwa butandukanye kiza gutanga mu banyarwanda batandukanye. Nakwifuriza gukomeza kugira ibihe byiza no gutera imbere mu byukora byose. Murakoze cyane Theo, murakoze Ukwezi TV, kandi nanabashishikariza rwose mudufashe, mwebwe mwagiriwe ubuntu bwo kuvuga abantu bakabumva, mutange message. Rwanda twavuye kure pe, mwibuka aho twavuye sinaharondora. Aka kanya abantu baranywa amata, ibyuma by'Inyange Nyanza nahe biratanga amata hirya no hino. Abantu babona opportunity, ndagenda nkapiganirwa agasoko ka leta. Ntibareba ko ndi umututsi cyangwa ndi umuhutu, bareba ko ndi umunyarwanda wujuje ibisabwa. Mutanga ubutumwa, abanyarwanda tuve mu nzangano. Ni ukuri kw'Imana, ibi bintu byitwa inzangano bigarukira hano iwacu. Mureke tubirimbure, kandi nitumara kubirimbura tukarimbura aya moko dushyira imbere, tukarimbura ibidutanya, iki gihugu kizaba paradiso.
abantu bazagiteza imbere. Kandi rwose iyo misheni reka mbashimire nka Ukwezi TV nkurikirana ibiganiro byanyu byinshi, umvise ko n'icyo nakomojeho muri iki kiganiro twavugaga, bivuga ko nkurikirana ibyo muba muriho. Impamvu mbakurikirana nuko mbabonamo amahirwe y'uko igihugu cyacu gifite abagabo nk'amwe bashobora kugira aho bakura igihugu, kujya aho bakigeze. So reka mbibashimiye nanjye, shimira namwe mwese rero mwadukurikiye, muzanadukurikira. Babandi bazajya muri commentaire bagatukana, mubabwiye ko Sadate Munyakazi ibitutsi ntago bijya bindya, nta nubwo bijya binshyira kuri pressure, ahubwo binyeka ko message natanze iba yageze hahandi ba igenewe. Murakoze cyane.